Abanyarwanda twari twaragowe we aywe bari baduhigiye kutuma izamarere zadukuye ahagawe ngira Imana iraturo amirwa imiyenzi nari mfite imbyeyi we aywe bari baduhigiye kutuma ndara mu myobo nari mfite inyumba we yangira Imana iraturo Abanyarwanda twari umugore yahuye n'ingorane mu gihe cya Jenoside. Ndibuka mana yanjye ubwo inkotanyi zaje ku itariki ebyiri z'ukwa gatandatu mu gitondo ibintu byarakomeye abantu baravuze. Na famiye yanjye nabashije kurokoka na twebwe twarokotse mu nda ya mama turi abana babiri nta muhungu tugira nake. Ubwo baranga ati reka reka uramenye uramenye ati nta kurerera inzigo kuramo ishyano kuramo ishyano. Ndahungabana bikomeye imiryango imvaho yose ntabwo iwacu twigeze turokoka turi na benshi ubwo hari harosokotse nyogokuru mba jyenyine n'ababana. Nawe ntabwo yigeze agira amahoro nawe yavukanye agahinda anagakuriramo kugeza neza isaha. Nyuma yabwo bambwira gusuzumisha abana narabyaye ngize ku bw'umugisha abana mbasuzumishije bo basanga ari bazima. Umwana abayeho gutyo abayeho nabi ariko yarira nk'abandi bana nkamucinya yagira ngo icyo akoze mbese nkumva atari ikintu umwana agomba ngiye gukora. Maze kubimubwira ni umwana udakunda kuvuga ni umwana uhora acecetse ntacyo ashobora kumbwira. Nibwo yambwira turabizi ati ngiye kwiyahura nkuve mu maso dore igihe wahereye hano hepfo hari umugunguzi muremure ahantu bacukuye umuhanda. Ararira arize nanjye ndarira ndavuga nti ibintu nkoze ni ibiki. Kubwira umwana uti wavutse mu buryo bw'ihohoterwa agukurikirana cyane ashaka kugira ngo amenye ibyo bintu neza amateka yabyo kubyatura ngo bisobanure bikaba ari ibintu bigoye ugasanga ndimo kurya indimi kubera gutinya kubivuga.